bikintu cyabaje ababyeyi nuko aravuye mu rugo amwinze ati se kutagiye ku ishuri utari ate oya tereka mu gikoma njye no kubishyimbo ndarya ngarutse mu mpigice rikirindaze gusa cyo cyabaje ababyeyi ati apfuye atanariye byibura ngo abagiye bwa nyuma byibura afite n'ikintu munda nicyo kintu cyabahangayikisha ababyeyi cyane barababara cyane kuko n'umubyeyi mwese ataha yanarembye bari mu buriri ni ku isaha y'isasita z'amanywa tariki ya mbere w'urugu mwaka 2021 mu murenge w'Ndu bahafi n'ikimoteri cy'amenwa imyanda mu karere ka Gasabo aho ikamyo mu bwoko bwa Dina ifite plaque RA 735 eri yaritwawe n'umushoferi witwa Mwizerwa Diodone w'imyaka 28 wagonze umwana witwa Tinyimana Justine w'imyaka 7 wajyaga ku ishuri ry'urwunge rw'amashuri Rwanda aho uyu mwana ahise yitaba Imana Bamwe mu bari ahabereye impanuka bavuganye na BTN TV bavuga ko abashoferi bagenda nabi muri uyu muhanda ngo ibintu biteye inkeke aho basaba polisi ishami ryo mu muhanda ko yagira ikikora muri uyu muhanda wa Ndubu Ikamyo y'amatafari ivuyishe ni haro rizashango cyangwa natemwa niy'amatafari ahiye yitwara n'ubundi amabuye Ngewe ko nabibonye umwana yari kuzamuka ajya ku mashuri saa sita yaravuye ari kumwe n'abari abana batatu bajya ku mashuri saa sita ubwo rero yaragezana ku kimoteri imodahura n'imodoka yazamukaga nako yamanukaga yikorera amatafari ya mpunyu ubwo abana bageragezaga kuyihunga ntago byashobotse kubera yuko umwana imodoka aje kumukandagiza ngo ipine ry'imbere umwana mujya ari guhunga nyine imodoka ntago abashije gukomezanya nayo kuko yahise asaduka umutwe n'igice kimwe cyo mu gatuza umwana ahita yitaba Imana arapfa Mbona habayeho uburangare ku mushoferi kuko yabonaga ko abana barari imbere ntigize bavugiriza ihoni kugira ngo byibura bava mu nzira kujya badateza ikibazo mbona ko habaye uburangare ababyeyi be bahageze kuko umurambo bawujyanye none imodoka ya polisi Kacyiru ababyeyi be bahari yageze saa munani byabaye saa sita ubwo rero icyo habayeho bateye bakoze ibijyanye n'amategeko batera imetero aho umwana yaguye babaha n'igipapuro cyereka cyo kwa muganga ariko ntago umurambo twari twabona kuko wagiye mu buruhukiro batubwiye ko tuzabona ku munsi w'ejo n'ikintu cyabaje ababyeyi nuko aravuye mu rugo amwinze ati se kutagiye ku ishuri utari ate oya tereka mu igikoma njye no kubishyimbo ndarya ngarutse mu mpigice rikirindaze gusa icyo cyabaje ababyeyi ati apfuye atanariye byibura ngo abagiye bwa nyuma byibura afite n'ikintu munda nicyo kintu cyabahangayikisha ababyeyi cyane barababara cyane kuko n'umubyeyi mwese ataha yanarembye bari mu buriri wanyuze aha ngaha rero ikimodoka durabona naho ipine ryiye ko byaragise niba kimukubisigiye ahubwo kimukubise uyu muhanda ukunda kuberamo impanuka cyane uzi mwe mwaka urangiye hapfa amaje gupfa abantu benshi cyane bakomeza bavuga ko uyu muhanda wakorwa neza abagenzi bakagira uruhande rwabo banyuramo aho baba batandukanye n'ibinyabiziga iki kimoteri wenda bazareba nk'ahandi hantu bakimurira cyangwa se bagatanga nk'akayira ku ruhande kazajya kanyuramo abaturage n'akazajya kanyuramo izi modoka kuko hara wenda ni urugero hara wenda hashobora kuba hari ababanywe inzoga cyabanywe n'ite ntawamenye turi gusaba ni ukugabanya umuvuduko w'imodoka urabona ukuntu zirukanka umuvuduko ni muremure kubera imodoka ziba ziri kukanka zose ziri kujya guhaha ariko n'ibibazo biba byabaye nyuma y'isaha y'impanuka ibaye imbagukira gutabara y'ibitaro bya Kacyiru yahageze itwara umurambo w'uyu mwana Tinyimana Justine kugira ngo anakorerwe isuzuma ngo umwana naje ari kwizamukira agiye ku ishuri Nduba noneho baba baramugonze ngo yaturukaga mu ruhetse nanjye nari kumwe n'uyu nguyu numvise ngo arapfuye baramugonze gusa ariko iby'umwana sinabimenye ibi bintu n'ubundi niyo bashyiramo kaburimbo numva ngo bagiye kuyishyiramo n'ubundi yakomeza ikaba kubera ibimodoka by'ibishingo bihora bihaca zihora zicaho baba basinze baba abanywa imimogi n'amatabi bose barahaca zikabagonga ihi abantuza abana bari bo bose n'ibiteneri barabinywa byose na abantu ari gihe n'abashoferi nabo babagonga bashobora nabo kuba babinyweye ngiye ukuntu mba mbibona kuri aba bashoferi urabona uyu muhanda ni munini kimwe icaho ikagenda hakongera akanyura hindi urabona ntabwo zihahurira na kuntu umuhanda wawe ungana gutya ngo ugonge umuntu nk'imyaka n'ubundi bashatse kuba niba baba yasinze niba baba basinze nta wabimenya
cyabanyweye nawamenya ikivotera ariko nubundi myaka yashatse kugiraba yurapa nubundi ntagwara nitwa Nkurunziza François ntuye mu murenge wa Nduba kagari ka muremure umudugudu wa Nyabururu mu byukuri ahangaha muri kano kagari ka muremure hari abana baba mu muhanda babona amakamyo babona amakamyo aje avuye mu mirenge itandukanye mu mujyi wa Kigali azanye ibishindwe ayo makamyo azamuka rero bakunze kuza bayuriye urumva ko shoferi abashoferi bazamuka ngaha ntako batajya kujya biyeme abana mu muhanda ariko mu byukuri basanga imbagamizi abo bana uko bagenda burira niko bageze umwaku wo guhanuka iyo hanutse rero nawe urabyumva nta kuntu atagomba gukomeka cyangwa kujya ngo apfe izo ni zo mbagamizi z'abana baba ahangaha ku kimoteri cya Nduba cy'abana baba mu muhanda burira ayo makamyo nicyo bavuga kumanuka noneho aho ibereye ahangaha inoze y'umwana ugonze warugiye ku ishuri mu by'ukuri hano urumva abana baratangiye kandi abana benshi abana b'indangare n'abana bakunda kwiruka ku modoka bashaka kuzurira bashaka kwigana abana b'imbobo iyo abana b'imbobo biruka n'abana b'incuke bajya ku ishuri bakabona nk'abana biyurira imodoka nabumva bashaka kurira izo modoka ubwo rero njye ibyo navuga ko impanuka ibera ahangaha kano kanya hano ku kimoteri ndumva bita n'amakamyo aza kwapakira la traite n'andi azanye ibishindwe ndumva bazashyiraho nk'abantu bashinzwe nk'umutekano nk'izo nkeragutabara zikazibuza abo bana mu kurira izo modoka ndetse n'abashoferi ubwabo bakajya bareba nibura ko bakajya bareba kuba bafite amatoroviseri bakaba bareba inyuma niba byibura niba hari abana barimo kwiruka inyuma bakagenza umuvuduko mukeya kuko bavuga se ko imusanze agenda areba n'ipine riragaragara imusanze ku nkengero z'umuhanda aho ukaba wakunze kuva kuri disipline y'abana baparamira imodoka nta burangare bw'umushoferi ho wumva aho bwaba bwabayemo uburangare bw'umushoferi ndishobora no gushoboka kuko umushoferi iyo abonye abana bavuye ku ishuri bari mu muhanda mu by'ukuri abana akenshi na kenshi bagira akavuyo bakirukanka mu muhanda mu by'ukuri ahantu avuga ko umushoferi yabagira uburangare nta kuntu yabona umwana avuye ku ishuri ndetse kujya ababona avuye ku ishuri yagomba kugenda umuvuduko mukeya akagenda agacyabyana ngo agahagarara abana bakamanza bagatambuka bakubwiye ngo ni nk'itanga igitekerezo nk'inama abashoferi ni we ubutumwa bagenera inama nagenera abashoferi cyangwa se igitekerezo mu gihe babonye abanyeshuri barekuye abarimu barekuye abanyeshuri babona nta ushinzwe umutekano w'abo banyeshuri uri hafi aho ngaho bagomba kugendera ku muvuduko wabugenewe mukeya bitonze bareba mu matoroviseri ko hari abana baba bari inyuma byanga ngombwa bagahagarara abana bakamanza bava mu muhanda ahantu niba umurambo wamaze hafi isaha irenga haba habayeho uburangare cyane cyane hano kino kimoteri gifite abayobozi bakibura kandi niba byabera ngaho kimoteri harimo abayobozi bakorana mu kimoteri bayobora kimoteri bakwiye gutelefona ambulance ndetse dore ko begereye n'ivuriro rya Nduba bakaba babasha guhamagara kuri centre de sante ya Nduba byihuse bagahita bahamagara ambulance ikaze igatwara umurambo uburangare bwabo iyo yavuze ku ruhare rw'abana cyane cyane noneho wabigira icyo uvuga ku bashoferi abashoferi cyangwa muri make nk'uko wabona impanuka wagize uyumva ugira icyo uyivugaho njyewe icyo navuga ku bashoferi urabona hano nta buryo wenda bwa polisi ibasha gukontorora ibyo mu muhanda urabona akenshi na kenshi rero bagendera ku mivuduko miremire bakirara kubera ko nta mupolisi uva mu muhanda ari imihanda y'igitaka kandi imihanda iragendeka cyane baba bagendera ku muvuduko muremure ubwo urumva hari imbogamizi nyinshi nanjye uko mbibona kuba nta n'abantu bahatuye bareberera abantu nyine banyuze hano urumva nicyo kibazo kubera ko niyo yanamugonga arikomereza kuko nta muntu uba umureba ariyo mbogamizi njyewe mbona urabona abashoferi niyo agonze umuntu mu ruhame abanza kwiruka ugasaba imodoka arayitaye icyifuzo njyewe mbona kubera ko iyi karitsiye kubera ko nta bantu bayituyemo bakagombye gushyiraho abashinzwe umutekano bahoraho niyo baba bacyari ko bagakontorora uyu muhanda inshuro nyinshi
Rero nuko icyo nabivugaho urumva ko habamo habamo kwikunda nyine kw'abashoferi ugasanga nyine babaye ba ntibinde icyo mbivugaho nyine habaho nyine kutagira icyo bitaho noneho kubera ko nyine nta n'abantu babareba akenshi mbona aricyo babikorera abavuga ati n'ubundi nta muntu urambona akikomereza n'ubibonye wenda ashobora kuvuga ati bitangwa ibyo kibazo imbogamizi zo zirahari kuko usanga turi mu karere ka Gasabo mu murenge wa Nduba sibyo uno manuka yabereye aha ngaha ni umwana w'umunyeshuri wari avuye ku ishuri avuye kwiga atashye imodoka ivuye kuzana amanuza amatafari imugongeye aha ngaha tuvugana ni imugongeye hano umwana yapfuye avuye mu buzima imodoka yakakirira yamutwaye n'ubundi n'imodoka bijyanye Kacyiru niko nyeka hashize amasaha abiri bataramutabara aho imodoka imukura aha ngaha yamugonze saa sita bamutwaye mu masaha ubu turi saa cyenda bamutwaye saa saba bamutwaye mu masaha saba aya polisi yatabaye kuko imodoka ya Kacyiru yayisiza batanze amakuru imodoka ya Kacyiru iraza ni moto yabo nyine baje hano barapima nibwo bahise bahamagara imodoka yabo baraza n'ubundi nibwo batwaye umwana bagiye gusuzuma nyine ko nabibonye umwana nabonye ko wenda yari ari muri ruriya ruhande noneho imodoka nabonye ko wenda umushoferi atarangaye cyane kuko yahereye hariya imapine akuba garukira aha ngaha ariko umushoferi ntabwo nabenda sinamushinza ko yagize uburangare cyane kuko we imodoka yahereye hariya umwana ishobora kuba yamugongeye aha ngaha nubwo yamugonze icyabaye ntabwo cyahinduka n'ubundi mu gihe abaturage bavuga ko hakagombye gufatwa ingamba muri uyu muhanda wa Nduba twagerageje kuvugisha umuvugizi w'ishami rya polisi y'u Rwanda CIP John Bosco Kabera ntibyadukundira Jean-Pierre Kamanzi Semigabo BTN TV mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo